Twongeye twabasuhuje. No munsi tugeze mu mudugudu wa Kavumu, mu kagari ka Ruri, kuri ya site nyine ya Ruri dusanzwe tubaberekamwo ibibanza. No munsi twageze kuri terrain, turabereka ikibanza cyiza. Nanone hano murakibona, iki kibanza gihinzemo soya, ni ikibanza cyiza nk'uko mubireba, gifite ubuso bwa 320, nyiracyo arashakamwo miliyoni 5 gusa. Murareba uko giteye, ni ugutambika hano, ni ukuzamuka. Murareba ubuso bwacyo uko ari bugari. Tuva hano tukazamuka tukagera hano hari sitariya, uri kubibona, ugacyama kuri akaringoti uko kameze, ukagenda ukagera hariya mu nguni uko mureba soya ziteye, ukongera ukamanuka, ukamanuka uko ziriya gereveriya ziteye, ukongera ukamanuka, ukamanuka. Ubuso bwawo murabona ko ari bugari rwose. Ahangaha waterekamo inzu wifuza, uko wifuza kubaka nk'uko ubishaka. Nk'uko mubibona rero, iki kibanza kiri ku umuhanda umanuka, murawubona, umuhanda umanuka, kikongera kikaba ku wundi muhanda utambika. Haruguru yaho ibumoso hari umuhanda utambika, kandi hepfo hari umuhanda mukuru rwose wenda kujyamo kaburimbo, umuhanda ugana i Kabgayi uvuye mu mujyi hariya Muhanga. Umuhanda ukata mu cya kabiri, ugatambika kuri drone, uraza ahangaha rero hagiye kujyamo kaburimbo.